Uyu munsi turi bukinire mu misozi abakinnyi b'abanyarwanda nabo nabazamutse baragerageza gahunda dufite uyu munsi ni etape ndende kandi igoranye gahunda dufite no kudakora ikosa na rimwe tukaguma mu iporoto tukarya tukanywa tukaza kureba ko tugera mu birometero bya nyuma tukiri kumwe n'iporoto noneho tukaza kugerageza gahunda twapanze tukareba ko twashaka intsinzi nta take mwapanze wenda mu misozi ishobora kuba za shyorongi cyangwa se hafi mujye kugera Musanze no iyi kurusi kubera ukuntu igoye cyane ni ukwitonda cyane twavuze ko tugomba kwitonda tugakavaringa imbaraga zacu noneho twebwe tukaza kugira akazi mu birometero bya nyuma by'umwihariko mu ikipe yanyu ya Maystars musigayemo muri abanyarwanda batatu byaba bivuze ko noneho mushobora gukorana na bagenzi banyu bati mu Rwanda yes birashoboka ko twagumya tugakora nk'abana b'abanyarwanda tugaharanira ishema ry'abanyarwanda ariko nk'ikipe ya Maystars hari intego zindi dufite ariko intego nyayo ni ugukorana nk'abana b'abanyarwanda tugashaka intsinzi.